uvuze nibyo cy'amateka ukwe kwigishwa neza makuru abantu rero barafungwa muri iki gihe abandi bakaza kuba kubashingana umuntu bamufunga undi uri mu butegetsi umuntu kanaka kaza akaza kumushingana hari urwikirwe mu bantu mu banyarwanda ubwabo no mu bategetsi hanyuma hari n'abandi bafungwa bagafungurwa abantu barabivuga umwe akaza kwigena afungishije naka kuko yanyikiye mbizi ko yanyikiye namufungishije butare naze nagera Kigali tugakubitenera imigeri cyangwa nkazuva ngo yarafunguwe hari n'ibintu byeze kuba yaka ya Matias igihapfa uwamwishe yaravuze ngo gena afungishije abantu 30 n'imisago ngeze Kigali duhurira yo barafunguwe ibyo byose rero bikaba byatuma umuntu yibaza igihe abanyarwanda tuziyungira tuziyunga ryari niba hari ubwo butiriganya no mu bategetsi no mu bashinzwe umutekano se no mu banyarwanda ubwabo abanyarwanda tuziyunga ryari turaririmba kwiyunga ariko tuzabikora ryari ukoze abanyarwanda tuziyunga ryari urwanda se tuzaba urwanda ruzima ryari cyangwa se habaye iki icya mbere duhereye kuri ibyo by'abafatwa bagafungurwa by'abikekana duhereye kuri icyo birakwiriye ko inzego z'ubucamanza ziterwa inkunga ku buryo budasanzwe ku buryo buhwanye n'ibi bintu tuvuyemo ikindi gikomeye kuruta ibindi ni ngombwa ubutegetsi ni ukuvuga abategetsi bumva neza ikibazo cy'u Rwanda icyo ari cyo nigeze kuvuga ko ubu twashyizeho ubutegetsi duhuriyemo twemeraga ko turwanya ubutegetsi bw'abicanyi abo bantu bahuriye muri ubwo butegetsi ni ngombwa ko bumva neza ikibazo u Rwanda rufite ni ngombwa ko buri wese aho yicaye muri minisiteri runaka atongera gutekereza bya bindi ngo twebwe ngo tubibona gutya ngo ndi hano ngo ndi mu ishyaka rinini tubibona gutya ni ngombwa ko bicara bagatekereza duhereye ku bategetsi bakuru bagasobanura neza bakumva neza ikibazo cy'u Rwanda cyari cyo bityo ubutegetsi bukaba ubutegetsi buhamye bwumva neza ibibazo by'u Rwanda ibyo ari byo bukiyemeza kubisubiza naho igihe cyose umwe azagira uburyo ashaka kubibona agatekereza ngo yaba ngo ari mu kintu cyitwa ishyaka iki n'iki aho kumenya ko ari umunyarwanda ufite responsabilite yo gukosora u Rwanda ufite responsabilite mu byarubayemo igihe umutegetsi azakumye gutekereza ko nyuma ya genocide byamera nkaho ntanga ikigeranyo cy'umupira w'amaguru abe yatekereza ko turangije mita ya mbere ko dutangiye kabiri amere nk'ukomeje ya match yakinwaga aha maze kuba ibintu bitigeze bibaho ku isi ndashaka gutsindagira rero ko icyangombwa kugira ngo tugere ku y'ibyo twita ubwiyunge nge ndashaka kuvuga cyane cyane kugira ngo tugere ku Rwanda nya Rwanda rushyashya tubone umunyarwanda mushyashya cyangwa nuko abo bantu bose bashyizwe ku ntebe ngo bayobore abandi cyangwa umwe nuko bumva bakava mu bintu byo kwitekereza bakicara hamwe bakumva bakumva kimwe bakumvikana ku kintu bagomba kwigisha abanyarwanda kuko nk'uko ngumya kubivuga igikwiriye muri iki gihugu ni re-education ni ukurera bundi bushyashya umunyarwanda hari ibintu ugeze kuvuga byo kurera bundi bushyashya nk'uko umaze kubisubiramo ari kuvuga ko ari ukurera bundi bushyashya abaturage abanyarwanda ibyo birumvikana ariko iyo urebye usanga n'abategetsi ubwabo nabo icyo kibazo bagifite batarumva uruhare bafite no mu kwigisha abo bantu ariko kandi n'uruhare bafite mu bwiyunge bw'abanyarwanda niba kugeza ubu umutegetsi runaka abona hafashwe umuntu
tatekereza ko uwo muntu cyangwa akurikirana abanza baze ni uwo muntu afata ibintu biri ukuri umuntu afatiye uko yishe akaza akavuga ngo umuntu wafashwe azize ko afite umutungo bashaka gutwara azize ko afite inzu undi muntu akeneye azize ko afite ibintu bamushakaho ntavugisha ukuri ngo yemere ko uwo muntu niba ari n'umuvandimwe we niba ari n'uwo mu ishyaka rye niba ari uwo mu bwoko bwe azize ikintu yakoze akumva kuri we niba afashwe automatiquement azize ubwoko cyangwa ibintu bye cyangwa iki ubwo murareba mugasanga ubwiyunge mwebwe mubona bushoboka muri iki gihe na mu itegetsi ubwe n'umuntu wari we wese atarasobanukirwa icyo u Rwanda rukeneye bakoze nibyo koko hariho umutegetsi hariho se impuguke runaka irangariye mu bibazo nk'ibyo itumva neza uburemere bw'ibibazo iki gihugu gifite hariho wahera ku kabazo nk'ako wafunze umuntu nabigiranye nko kuryo urwara umuntu bikaguhagurutsa bikagutera ikibazo kiremereye nyuma ya genocide ariko ndanahamya nanone ko aba benshi bashyizwe mu buyobozi ndahamya ko ubusanzwe baba bafite imyumvire ihagije bitabaye ibyo n'ubundi ubutegetsi bwagiyeho se bute bwagiyeho abicanyi batsinzwe abo bategetsi rero twababaza ikibazo niba bananiwe kumva neza ikibazo nyacyo bakareba utubazo duto duto tukarinda dutuma badatekereza ngo bashyire hemwe batekereze aho ngaho umuntu yakwibaza niba bitaba ngombwa ko babisa abandi kuko mpamya ko abanyarwanda bariho benshi bagomba kuba bumva neza ikibazo nyacyo cy'iki gihugu uravuga uti tuziyunga ryari kuko no muri leta umuntu abona hari bidafututse neza kwiyunga ni processes ni urugendo twatangiye ryari umunsi dukwaho leta yigishaga amacakubiri umunsi dushyiraho ibitekerezo bizima bitari ibitekerezo ideoloji bigabanya abanyarwanda ica abanyarwanda mwibiki ubu ngubu uko byari bimeze mbere y'itsindwa rya leta yabicanye siko bimeze ubu ngubu urabona haraje ikintu gishya ibitekerezo bishya ibitekerezo byubaka ni processes yo kubaka u Rwanda tuziyunga dute kandi noneho ubundi buryo tuziyunga n'ubucamanza ni bujyaho nabwo bugakora buhoro buhoro nabwo bizatuma twiyunga tuziyunga abo bategetsi bo muri leta porogaramu ya leta bashyize ku murongo bakagira uko bashobora bagize ingorane muri rusange porogaramu ya leta ni nziza turayishyigikiye niba muri bo harimo abantu bari manganye ni ukuvuga ko bariho hafi badashaka kubwiyunge bw'abanyarwanda bashaka inyungu zabo bwite abo ngabo umuntu yabakoramo bagashyiramo abandi leta yahinduka si ubwa mbere leta zihinduka bamwe leta babyita romani ba minisiteriyeri umuntu uruza utubaka igihugu ari muri guverinoma ubu ngubu yavaho ntacyo byatwara bagashyiraho ahubaka igihugu kuko dukeneye kubaka ndetse dukeneye leta ifite ingufu ikomeje yunga abanyarwanda ishyira ekonomi ku muha ahagaragara ibintu bigakorwa bikagaragara habaye ingorane ziriho zirakemuka niba izo ngorane umuntu atazibagirwa ariko akavuga ati hari abantu bari banganye babeshya abo ngabo umuntu yabakuramo kugira ngo igihugu cyubaka ikindi cya gatatu umuntu yavuga ko twagombye kwiyunga ni uko abaturage baza bakajya mu byabo buhoro buhoro ikibazo kibabangamiye cy'imirima cy'amazu cy'iki abantu bakajya aho batura abantu bakagira imirima yabo bakabona ibintu byabo abaguye hanze bakajya aho batura ubundi bafite aho batura ntibabata ku gasozi abafite umuntu ibintu byabo bakabisubiramo ibyo byose ntibituma abantu basubira gutuza bakaba bazima kuko ingorane zigenda zikemuka buhoro buhoro niyo kibazo cya leta ari abantu individi bariho bashaka ko ibintu abantu batakwiyunga abo ngabo umuntu yabakuraho agashyiraho guverinoma ye ntacyo yatwara ndagira ngo nongere mbisubiremo mbona icyangombwa kugira ngo ubwiyunge bugerweho ni ubutabera hari urugero umaze kuduha wowe umusirikare wafashe abantu 30 ukabafungisha ufite ibimenyetso byerekana koko ko ibyo barega bihari ese wemera ko
hari ubutegetsi bwo gucamanza bushobora gushakisha ibimenyetso ukabibura noneho bukarikura abantu wowe mutegetsi ujya gufunguza mwene wanyu uziko amarerwa yabaye ko yakozwe n'abantu uwo muntu ufunguza uziko koko ufite ibimenyetso byerekana koko ko ari umwere ikizadukiza rero n'ubutabera kugira ngo uwakoze ikosa ahanwe utanarikoze yere abazungu nibo bajya bavuga ko kantone jamais juge on est jamais absous iyo utacira urubanza ntabwo ushobora kwerekana ko uri umwere ubutabera nibuze ubucamanza nitubushyigikire bikorwe mu bwitonzi icyo nicyo mbona kizatuma abanyarwanda babana nta ukeka undi nta wishisha undi uwakosheje ahanwe uwera weze abane n'undi batishishanye ibyo navugaga nabivuga ngaragaza ko ibyo bavuze byo kuvuga ko ubwiyunge buzaba igihe abanyarwanda umunyarwanda ari we wese azaba akora uko ashoboye ngo afashe ubutabera urwo rugero narutanze ngaragaza ko no mu bategetsi ubwabo ari bafite gahunda yo kunga abanyarwanda bose atari ko uwo murimo wa buri munyarwanda bawukurikiza nkaba nashaka kubabaza nti mwebwe iyo mureba mubona ubwiyunge abanyarwanda babwakira bate ubwiyunge abanyarwanda numva babushaka bose kuko guhora uhangayitse uryama ukavuga uti ku irembo hari umuntu uza kongera kunyica hari uza kumfungisha abanyarwanda bakeneye ubwiyunge bagakenera n'ubwo butabera navugaga kugira ngo nyine urwo rwikekwe ruveho barabushaka rwose mbese murabona kubona bizashoboka ntabwo bizashoboka hagati yacu natwe ntabwo ugiye bumwe hejuru y'abantu bacu batwiciye nubwo murabona bizagenda bite aya nta kizagendamo hagati yacu cyenda kereka nka nyuma y'imyaka nk'icumi na cumi n'indenda hagati yacu ariko kuri gihe sinshobora mu gitekerezo cyanjye cyangwa ntibikora mu gitekerezo cy'abandi kuge sinshobora abanyarwanda bakeneye gusobanurirwa ubwiyunge icyo ari cyo hari igihe wumva basa naho batarakumva kwiyunga icyo ari cyo batasobanurirwa ubwiyunge icyo ari cyo babibasobanurira bakabyumva umuntu akabereka impamvu ari ngombwa akabereka inyungu igihugu cyakuramo biyunze kurusha kutiyunga ntabwo tuzakura u rwanda niba twiyemeje ko ari u rwanda rwacu ntabwo tuzakura u rwanda abantu bagendera ku bintu bishishanye ntibishoboka ntibakubaka demokarasi mu bantu bishishanye bizaguma biba ibintu by'amoko ntabwo tuzakura u rwanda tugendera ku moko byaba umutegetsi ni ibintu by'irangamutima bivuga ngo agashyigikira ikintu kubera ubwoko agashyigikira ikintu kubera akarere uwo muntu yubaka arasenya kuko ashaka kutujyana aho twavuye iriya ngoma yavuyeho twatsinze yari ingoma yagendaga ku kintu cy'ubwoko cyagombye kubaho akajyaho noneho ikintu cyitwa kugendera ku burenganzira bw'ikiremwamuntu kuri duruwa ntaguciriyemo bamwe barareba bagasanga ubwiyunge atari ngombwa muri iki gihe abantu bamwe baravuga bati niba ibyabaye mu rwanda bigaragaza ko hari ubumwe buke mu banyarwanda akaba ari ahanini ibyo bintu byabaye ririya tsembatsemba byaragaragaje ko abanyarwanda nta cyizere bari bafitanye batari bashyize hamwe noneho muri iki gihe turareba tugasanga abo bantu niko bavuga muri iki gihe ubwiyunge turareba tugasanga atari ngombwa ahubwo icyakabaye ngombwa ari igihugu kigendera ku mategeko kuko ahanini nibyo byazahaje iki gihugu cyacu mwebwe mureba mugasanga bo baravugira bati twe icyangombwa tubona ni igihugu kigendera ku mategeko hanyuma noneho ubwiyunge bukazaza nyuma ariko twabanje gushyira imbere ibintu biduhuza bitwubakira igihugu noneho kwiyunga ko ari prosesisi ndende kandi isaba n'abantu ko imitima yabo ibisebe bafite muri iki gihe biba byakize ubwiyunge bukazaba buza mwebwe ibyo mubibona mute hari ikintu abantu bajya babeshyaho cyane cyane
tumaze ikigihugu kimaze imyaka myinshi kiriho abantu batarwana badatsembatsembanye kimaze imyaka myinshi no kuvuga ko abanyarwanda babanaga tumaze nk'imyaka 1500 tubana no kuvuga ko twabanaga kiriho rero ndiyo ejo bundi haje guverinoma ihera kuri ideoloji ku bitekerezo bigabanya abanyarwanda ihera ku bukene ihera ku bujiji ifata iyo abantu intwaro batsimbona batsimba ubwoko ubwoko barahumara bica abaturage barahumara nta kindi bahura uretse ideoloji mbi uretse ko badahuje ibitekerezo kuko iyo guverinoma yashakaga kwigumira ku butegetsi bwayo iyo leta yari iriho yashaka kwikuma ni guverinoma y'inkwara amaraso yashaka kugumya kwikubira ubutegetsi yonyine igakora uko ishaka ntihagire uyikoma ntihagire uyivugurura ni kari akazi kukazi niko kakoze ishyano n'ubundi abanyarwanda barabanye uti uburenganzira bw'ikiremwamuntu burahagije tado duruwa ngirahagije ntabwo ihagije hari ibintu bitatu tugomba kumvikanaho hari ukwiyunga babyita reconciliation hari ubucamanza ni ubucamanza ukwabwo wo gukiranura abantu kubyo bapfaga bugahantu wakoze ikosa uburenganzira tado duruwa ivuga iki tado duruwa ni ukuvuga ngo umuntu wese agomba kugira uburenganzira bwe ukagira uburenganzira bwawe nkagira ubwanjye ntibidukeka kwiyunga ntibidukeka gufashanya ntibidukeka solidarity biguha gusa uburenganzira bwawe aho hagararira ubwanjye bugatangira niko wabivuga ariko ntibitwunga bivuga inka nyamwigendaho icyo gihe ukagira uburenganzira bwawe ukagenda mu kuboko kwawe undi akagenda mu kugasura nawe ushaka ntabwo leta igera ku mategeko si leta yunga abantu kunga ni iki ni intambwe ya gatatu ni intambwe ya gatatu ituma abantu noneho bagira bafashanya bakorana kimwe bumvikana batagira urwikekwe bubaka igihugu bundi bushya singaye leta igera ku mategeko singaye ubucamanza ariko kwiyunga ni ikindi n'indi ntera yongera kwivuga ko ari bibiri icyo nabivugaho nuko abanyarwanda nkuko nigeze kubivuga kare urebye abari bo aho bari aho bavuye aho bahuriye bakeneye kumenyana bakeneye ubutegetsi buhamye bubabwira ibintu byumvikana ubutegetsi butavuguruzanya naho rero kwiyunga nk'uko twakomeje kubivuga njyewe ntabwo nemeza ko aricyo kibazo uyu munsi hari n'ababyumva ukumvira iryo jambo batazi icyo rivuga ahubwo bakumva bashinyagurirwa nk'abo ngabo twita bacitse ku icumu uramwigisha kwiyunga ku byerekeye iki ko yakosherejwe ko asaba ubutabera ko asaba kurenganurwa arasaba kwiyunga kuko yagize ati kandi nongere mbisubiremo abanyarwanda aho bavuye imihanda yose aho bahuriye basabwe barifuza bakeneye ubutegetsi nyabutegetsi bukabigisha bukabarira bundi bushyashya ntabwo iryo jambo kwiyunga mbona aho rihuriye n'iki gihe cyo mu 1995 harageze ko dusoza ikiganiro cyacu nkaba nasabaga abo naganiraga nabo ko niba hari ubutumwa bafite bageza ku banyarwanda babubagezaho ubwiyunge ni ngombwa abanyarwanda bakeneye kubana kugira ngo bashobore kubaka igihugu cyabo icyangombwa ni ukubyemera babyemeye bashakisha uburyo bwo kubigeraho inzira ni nyinshi twazivuze hagomba ubutegetsi bwiza hagomba ubutabera hagomba kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu igihugu cyacu cyabaye uruvumwa abatumye ibyo biba ntibahanwe abandi mu mahoro u Rwanda ni urwa twese murakoze ikintu murabona cyari gikwiye ni gukomeza gusobanura ubwiyunge icyo ari cyo abantu benshi ntibarabyumva ntibarabisobanukirwaho ngo bumve icyo dushaka kuvuga tuvuga ubwiyunge ubwiyunge butandukanye n'ubucamanza ubucamanza bufite ibyo bushinzwe ubwiyunge bufite icyo bushinzwe ubwiyunge butandukanye na leta igenda ku mategeko abantu bakabitandukanya bakamenya kimwe ukwacyo ikintu ukwacyo niba mushaka ko abanyarwanda bongera gusabana bakabana umubano muzima tukubaka ubumwe bw'abanyarwanda
bakaba bamwe tukubaka demokarasi atari y'ururimi gusa tugahindura amatwara iki gihugu tugaca inzangano muri uru Rwanda twari twagombye gushaka uko dutandukanya ibintu abishe bagahanwa abazima ntibagirwe ikekwe bakomeza kugirana umuntu wese muzima akaba umwere bikagaragara ku mugaragaro ntibakurikiranweho n'ikintu kibi atakoze uwakoze ikintu wese akabihanirwa tugafatanya nyuma yenda kuzamurera ariko yabanje guhanwa icyo bakiza rero tubona nuko abanyarwanda bakongera kubona ku murenge hariya mu cyaro mu giturage abantu bakongera abazima nibo gufashanya guhekeranya gutabarana guhekeranya n'abarwayi ibyo byose utuntu abanyarwanda basanzwe bafashanyamo bakongera bagafashanya bagatinyukana bakagenda n'icyo kiza niko tuzaba ku Rwanda ntuzuba ku Rwanda ariko abantu babanye n'inshuti zabo gusa abantu babanye n'ubwoko bumwe gusa ntirwa bari urwanda rwabaramukwa ibyo si ukuba ku Rwanda tuba twubaka amoko n'amacakubiri rero ni mureke twubaka ku Rwanda n'abantu bazima abandi tuzashake buhoro buhoro uko twabakorera uburezi bushya nyuma y'itsembabwoko ryabaye mu mwaka w'1994 abanyarwanda batuye uru Rwanda hari abari bahasanzwe hari abaturutse hanze abo banyarwanda bakeneye kwigishwa bakeneye kumenyana bihagije iri tsembabwoko rikwiye kuba intandaro yo kwisuzuma yo gusuzuma ku buryo buhagije umunyarwanda ndavuga umunyarwanda uyu nguyu uyu munsi uri gukorera igihugu kumenya ibyo ashobora n'ibyo atashobora kumenya icyo akwiriye kugira ngo abyazwe umunyarwanda dukeneye mu gihe kiri imbere dukeneye rero ubutegetsi buhamye ubutegetsi bufite ingufu ubutegetsi bwumva neza ibibazo igihugu gifite bitabaye ibyo twakwibaza icyo tuzaba twararwanyiye twakwibaza ayo maraso yose icyo yaba yaramenekeye ni ngombwa rero hakwiriye re-education nationale kugira ngo mu minsi izaza mu myaka izaza tuzabe dufite abanyarwanda bashobora gukora ubumwe bw'igihugu bashobora gukora unité nationale Abanyarwanda rero mwiyumviye ko muri iki gihe icyo dukeneye ari umunyarwanda mushya umunyarwanda uzubaka u Rwanda rushya kugira ngo umunyarwanda tumugereho ni ngombwa ko abanyarwanda biyunga ariko nk'uko mwabyumvise abiyunga mwumvise abari bo mwe gukomeza kugira umutima uhagaze ngo bavuze ko muziyunga n'abishi n'ababiciye abiyunga inzira karengane abiyunga nabo bose batagize uruhare mu itsembambaga ryahe ku igihugu cyacu kubera ibyo kandi kugira ngo iryo tsembambaga rye kuzongera kubaho nanone kugira ngo twubake u Rwanda rujya mbere dusibe u Rwanda rusubira inyuma aho umuntu ataba gitandukanye umuntu n'impyisi tugomba kwiyunga kugira ngo noneho turere abana b'u Rwanda tubarerera u Rwanda Rwanda rushya u Rwanda rw'ejo murakoze muramukeho.